Izina ry'Imana ryo mu ijuru, buriya nakubonye nkubonamo marayika. Ngo ngwiki? Maze Marayika aba mu ijuru, ntabwo aba mu isi da. Njye reka nkubwire, ndi kumwe nawe nubwo ntareba marayika naha ijuru naba narigezemo. Ubwo nta kibazo nyine, ubwo niko wabyumvise, nta kibazo. Ahubwo nyine reka nkubwire, ne nshaka ngo untambuze ku iswandi. Ngo iki? Iswandi ni igiki? Nyine nshaka gukora umuti mu Kinyarwanda gike, mfite ubushyuhe. None se ubwo bushyuhe ubonye ari njye urabugukiza? Narega kubera ukuntu uri mwiza, mbonye ko byose wabikora. Yego, njye ntabwo nabishobora, mbabarira. Ande wagiye ugira n'impuhwe, ariko kuki wumva agasaza kapfa? Yego, none se gupfa kwawe ni inyungu zawe? Ibyo ntabwo bindeba. Kandi buriya mpfuye, wenda ko nagira amahirwe bakazankingura mu mutima wawe. Ubwo nta kibazo nyine, tugenda, ariko nta kibazo. Ntiwumva? Nta kibazo. Twigendere. Kanze umva, kambe ndavamo hakiri na kare, nta kibazo. Megabyte mwana, iki gihe ko ari ikibazo. Mega urazifite? Ah, megabyte ni kamanze ntareba. Cyangwa nkushye yaringa? Cyo yaringa turebe. Dore ifoto. Ah, ni selfie Dore y'ubwenge, ifoto. man. Ako se warebana, dore Yewe. ifoto. None se man, ko muri iyi minsi usigaye ntawe agiye kutuvundira. Zahita G. Ni Umeze salama, ute, bro. mama? Umeze Usanze nyine twari dufite igitekerezo nyamukuru. Igiki? Igitekerezo. Oh, koki? Ah, nyine kera wari uzi ko ndi bwo. Nubundi uri bwo. Aya ntabwo ndi we. Uracyari we shumi Oya, yanjye. reka nkubwire. Nubwo turi kugendana cyari bwo. Buriya ntangira ibebi, ahubwo nicyo gitekerezo nangiye kubwira uno mwana ngampereze iyo bebi nanjye ngende Uzi mugende. hasi no gutereta. Umva, bujya si buno. Wagira yarwaye intinyi. Banza umbwire. Ayé mi tèmi. Nyine nawe uwo wajyana muri sosiyete. Aba yatwara mu ishyirahamwe. Ibyo byose nta n'umwe washobora. Simuzi se. Ibyo uri kwigira. Oya, ndamuzi umuja. Umva mwana, cyagiye twaba turi muri ka siporo, tunyuze hariya hijya ku mukobwa mwiza wo kwa burugumesiti. Ari kuza hano. Yari kuza hano mu nzira hano. Ubwo ngiye kumutereta noneho. Nutamutereta Wa none. mugabo uratereta burugumesiti. Oya, subiza. N'ubwoba bwawe. Njye ntabwo ibyo byankanga. Akasa nkako nzi kuri bwoba koko. Reka nkubwire. Ugenda uri kunyoboka guca kuja kureba umukobwa, ni imbeba zuba ugiye kwihisha, uzagenda n'ubwoba bwawe. Ariko se kubera nambaye gutya aranyemera? Izi deshire. Mwene burugumesiti. Umukobwa ukuntu umubonye, ikabutura ntayo yakwenda. Izi deshire do. Ntabwo Rebera yakwenda. do. Kubw'ibyo ngibyo. Reba ikabutura wagira ngo Ayé mi tèmi. byambaye bakire. Bose uyu musore nje yaranyobeye. Uzi nk'iki gikabutura gisasiye akaguru, uzi ifumbire katanga niko kambere. Ubwo tuvuge ko munconye nyine, ubwo muranconye. Umva, reka nkugire inama. Genda iwanyu hariya hepfo, genda uje kwambara rwose. Ngiye Wambare neza. kuvumbika. Wambare neza. Nyagasani we, nyura hasi cyangwa nyura? Oya, nyura aha udahura nawe, iruka. Hajya mwana, niruka nancika ndabatimbura. Salama. Oya, wowe. Cyabaye ikindi. Weho tegereza. Yaramwemeza. Ntayangaya. Mbere na kenshi iri guhumura waramwemeza. Ndigucika. Itera agaparo. Mani, ni uzi ko ntiwabura burugumesitiri, ariko uramutereta. Mwana, nababwiye ngo bujya si buno, bujya si buno. Mwikara. Ndatwika, nabonye ko nahindura n'ingendo se cyangwa? Reka dutegereze. Nyine, wenda man. ahari. Nyine. Nyine man. Nakagenda ariko. Eh. None se mwane, muri iyi minsi ko Si mwana byaba kandi. Oya, narabivuze, reka tureke agende. Oya, ihutire ngo horiya. Umva mwana, tube twicare hano tumutegereze. Tube twicare hano. Nahagarara. Hariya mutipe si imana. Mu izina ry'Imana yo mu ijuru, buriya nakubonye nkubonamo marayika. Ngo ngwiki? Maze Marayika aba mu ijuru, ntabwo aba mu isi da. Njye reka nkubwire, ndi kumwe nawe nubwo ntareba marayika naha rero naba narigeze. Ubwo nta kibazo nyine, ubwo niko wabyumvise, nta kibazo. Ahubwo nyine reka nkubwire, ne nshaka ngo untambuze ku iswandi. Ngo iki? Iswandi ni igiki? Nyine nshaka gukora umuti mu kinyarwanda gike, mfite ubushyuhe. None se ubwo bushyuhe ubonye ari njye urabugukiza? Narega kubera ukuntu uri mwiza, mbonye ko byose wabikora. Yego, njye ntabwo nabishobora, mbabarira. Ande wagiye ugira n'impuhwe, ariko kuki wumva agasaza kapfa? Yego, none se gupfa kwawe ni inyungu zawe, ibyo ntabwo bindeba. Kandi buriya mpfuye wenda ko nagira amahirwe bakazankingura mu mutima wawe. Ubwo nta kibazo nyine, tugenda ariko nta kibazo. Ntiwumva? Nta kibazo. Twigendere. Kanze umva kambe ndavamo hakiri na kare, nta kibazo. Si twahageze se? Kugira ngo tubikore se. Tubikore nyine. Ndi kumva wagera aha. Ndi kumva ubu se. Mwane tubikore, ese ukuntu ndi kumva ngiye gupfa. Yewe, simbizi. Umva, dore umunsi nategereje wo kuzagera mu ijuru n'uyu mubeshe. Ese ibyo nibyo birakugeza mu ijuru? Ahubwo cyangwa ufite isoni? Jesus. Ubu wana nta umva buriya nta kibazo kuba ufite utwo ngutwo nyine, nta kibazo. Ahubwo n'umupira akangute hano nawe, ahubwo vomo. Uvuyemo se? Mvuyemo nyine, nawe vomo. None ko utangiye kuba gutyo, si wowe ubimbwiye? Iki? Mbega umuhungu, burya n'ibyo byawe. Iki ari wowe, ntari wowe wari ugiye kunyusha se? Cyo ngaho mva imbere, mva imbere, mva imbere, genda. Waza tugataha. Yaje musaza wamujamariye. Akomaza aza yakoze umuti akoze uriya. Rani feke man. Ari hano hirya nyine. Je ibyo mbavuga Dore ni ukuri. nguyu yaje kandi ari guhunga. Maze bite bavana? Salama kapo. Sawa sawa. Urabona se? Cyane kukubona musaza. Nizere ko wambonye nyine. Bose ma wabikoze. Ese watekerezaga wabonye ko bitandukanye n'ibyo nzi? Weho impamvu naturenzeho rero. Njye mvuye kubikora nyine umuti Wabikoze nawukoze. ute? Umuti Turabyemezwa n'iki ko wabikoze? Nzi kuri intege, ariko mana yanjye urabizi. Atinyutse Urabizi. n'umukobwa wo ku N'ikimenyimenyi. Njye nkurenzeho. Umukobwa kwabura ukumesitirisha. Turabyemezwa n'iki? Namubajije n'imyirondoro. Ngo iki? Namubajije n'imyirondoro. Ntanabimubajije, ariko numvise muri kubivuga. Waba uri inkoroma. Turabyemezwa n'iki? Subizi. Sinajyanye utunyarwanda 8. Jesus. Turindwi twose natumaze. Birashoboka ko yaba yadutaye. Yadukoresha twose, yaba yamukoreyeho Nuko se umuganda, ibi ngibi yaba yamukoreyeho twibature. Banabishoboye bahita bagufata kabisa. Wagiye uri kwirukana ibyo bintu wari ubijanye, wari ugiye muri nibature. Ariko umanze koko Nibature wari ugiye mu byo bintu sayo. Yagiye muri Yewe. Ntabishoboka. Ari kubeshya. Ari kubeshya. Ako yuko mvuga munyinisha. Ukuntu rwaye ntiyo. Jewe ariko Kampe kumwizera, kampe ko kwizera ariko tu. n'urwuki. Waba uri umuryi w'abana, Uriya mwa. waba uri umuryi w'abana. Ari Nguyu. Manza harura namujana n'iwanyu. Yagukurikiye man. Ntabwo ndi kubona Manza uramujana n'iwanyu ubu siko nakubona. Barakwica we. Ntabwo ndi kubona ari Arankurikira se, arankurikira. Ndi kubona ari igicanyi mwana. Gicanyi si gicanyi iki? Arenze mwana, uriya ntabwo yikora. Bamubwire. Yewe aha, abahungu bararwira gusa. Aya. Wakoze umuti. Wawukoze. Oya jewe nababwe. Reba hano. Oya reba hano. Reba hano. Ntabihangare se ngaho. Cyokoze umukobwa. Sister, mureke sister hano atubwire Cyokoze nyine. umukobwa ntacyo amaze nta n'icyo atwaye mbese mwana. Oya mutubwire mutubwire. Mureke sister wacu nyine atubwire. Wegere kambagezeho sitori y'uyu mwana, niba ari umwana, niba ari iki simbizi. Umwana Wasanga ari araje, igicucu. araje Ngo mugiye turaganira. kuntuka. Ugiye gutuka se kandi wakoze ibintu. Reka twumve man. Nyibwirire. Turaganira bati rwose nshaka ko nyine nawe urabyumva nyine nk'umuntu mukuru. Abeshya. Noneho Turi kubyumva, turi abantu arangije bakuru. ndagenda kandi ahubwo ngiye kumanza nanavamo umwana. Yaba ari nje. Arangije ati reka reka, ati reka reka maye, ati urananyoheje ayo bari kavuga. Kandi uwasanga ngo ni njye umwoheje, arangije ariruka. Akenye nembwa kituvemo. Noneho n'ibintu bisigaye. Yahise yiruka. Umva nari ncishe kira ni igicucu. Uzamwigisha ni ukuri kw'Imana. Yaba ari nka uzi yaba ari nka. Oya sita, twicamo ekere. Twicamo ekere, ahubwo Kiriya ni kiriya. ikiginga nyine. Kira tuzacibwaho. Dore ibyana by'ibigome eyeyeyeyeyeyeye, ngo njye kugira ute? Ubu se wabivamo? Mwana we, ariko nanjye nari mbyanuye ngo ibintu byose birindwi nk'ubusura uruntu, ariko hari ndi ikibwada. Ese ubu uru runtu mwana rumeze gutya, uriya mukobwa nawe ntabwo agiraga ubwoba mwe, wabona uruntu rumeze gutya ukavuga ngo ugiye aha genda, uriya mukobwa ntanarinda byemera uru runtu mwa. Umbabarire, umbabarire, ntabyo ngiyemo. Uru runtu we hari wewe ntabwo mbigiyemo mba.